Nitwa Iradukunda Yvonne Karugenge, nkaba ndi umunyamakuru w'imikino kuri BNB FM Mwezi. Hari byinshi Covid yangije, yaba mu bukungu, yaba natwe muri siporo, mu mikino, ibikorwa bya siporo byinshi byasubitswe. Ubwo birumvikana n'akazi kanjye. Amakuru yarabuze muri Covid, ariko ibindi nta ribi, twakomeje kugerageza gukora, tubona ko twanamenyera ko nyine ari icyorezo tugomba guhangana nacyo, tukarushaho kukirinda kugira ngo nyuma yabyo n'ubundi tuzasubire mu buzima busanzwe, gahunda zikomeze nk'ibisanzwe. Nanjye ndayizi kuko nayisobanuriwe nkamenya amateka yayo, sinyizi nk'umuntu wenda wayibayemo cyangwa ngo mbiboneshe amaso yanjye bitewe ubwo n'imyaka mfite nyine, ariko nkurikije uko twigishijwe, uko twabisobanuriye, nyine nanjye uko mbyumva, jenoside ni ubwicanyi bwabaye mu Rwanda bukorwa n'Abanyarwanda kandi bica abandi Banyarwanda. Bivuze ko nyine nk'uko tuvuga ko ari jenoside yakorewe Abatutsi, ni Abatutsi bicwaga. N'ubwicanyi rero bwakozwe n'Abanyarwanda bica abandi Banyarwanda, bikorerwa kandi mu Rwanda. Mbere ya jenoside ntabwo abagore bari muri siporo cyane, ndatekereza ari bakeya, wenda kuba barakinaga bitewe nanone n'umuco wacu wo mu Rwanda. Ku mugore imikino ntabwo yari hejuru cyane, cyangwa se nta nubwo siporo yakorwaga cyane n'abagore mbere ya jenoside. Ariko kuri ubu ngubu ubona ko hari iterambere ry'umugore mu bintu byose, ugiye no muri gahunda zose ubona ko hari iterambere ry'umugore, by'umwihariko waza no muri siporo natwe hari aho iyo ntambwe imaze kugera. Imikino, umugore ashobora gukina umukino uwo ari wo wose, byanagera mu itangazamakuru umugore ashobora kuvuga amakuru y'imikino. Mbere sinibaza ko hari abanyamakuru bari bariho ba siporo b'abagore mbere ya jenoside, ariko kuri ubu ngubu ubona ko umubare umaze kwiyongera w'umugore ushobora kwicara kuri mikoro, ushobora kujya kuri televiziyo akaganira imikino, akageza ku Banyarwanda amakuru y'imikino ndetse akanabisesengura. Ubwo rero ni iterambere rindi ryaje, byibuze aho ushobora gusanga turi nk'abagore cyangwa se igitsina gore kirenga 10 mu itangazamakuru rya siporo. Ikintu cya mbere ni ukwirinda ingengabitekerezo ya jenoside, kuko kuyishoramo twisanga byadusubije aho twavuye. Ingengabitekerezo ya jenoside ndetse no kurwanya abayikwirakwiza hose cyangwa se abayifitemo, tukubaka igihugu cyacu, tukirinda kujya muri ibyo ngibyo abadushyiramo ayo macakubiri. Twese turi Abanyarwanda, dusangiye igihugu, dusangiye umuco, dusangiye ururimi. Ibyo bindi rero ntekereza ko nta mpamvu yo kubyishoramo. Nanjye rero nicyo nashishikariza urubyiruko, n'igihe cyose naba ndi kuri mikoro nabivuga, nafata imashini nakandika nabivuga, ko nta mpamvu tugomba kwirinda kwishora mu macakubiri ndetse n'ingengabitekerezo ya jenoside. Tutazisanga twasubiye muri ya mateka twahozemo, yagize bamwe imfubyi, yagize bamwe ababyeyi abapfakazi, igira ababyeyi kubura abana babo, isenya imiryango. Iyo dukurikiye amateka ya siporo mbere ya jenoside, usanga ko hari abakinnyi twumva, abasportifu twumva muri rusange bazize jenoside. Urumva ntabwo muri siporo naho basigaye mu kwishora muri ibyo bibi, ushobora gusanga umukinnyi yica mugenzi we, umutoza yica umukinnyi we, ariko urumva ko byasize ibikomere. Ushobora kuba wenda twari kuba dufite nk'abandi ba legend banakomeye muri siporo mu mikino igiye itandukanye muri discipline zose. Urumva ko hari byinshi siporo yacu nayo yatakaje, gutakaza abakinnyi beza, wenda bari kuzavamo n'abatoza beza, bari kuzagira akamaro siporo, ni ibikomere kuri siporo. Ariko none hari n'abasportifu barokotse kandi ubu ngubu bakomeye, na siporo ishobora kubafasha kwisubiza mu buzima busanzwe cyangwa se kudaheranwa n'agahinda. Ubutumwa natanga ku bana, ubwo abana nabashyira muri ahantu hamwe n'urubyiruko, ni ukwegera abaturuta, tukegera ababyeyi bacu, tukegera abaturera, kugira ngo babashe kudusobanurira ibyo ngibyo byiza. Kuri rya shyiga babandi batubanjirije bigishirijweho ibibi, bakigishirizwa kwica bagenzi babo, natwe natwica kuri iryo shyiga tukahigira icyiza, tukahigira urukundo, bakatubwira nyine abo bakuru bakatwicaza bakatubwira uko byari bimeze, natwe urubyiruko tukagira inyota yo kumenya ayo mateka. Ese byaturutse kuki kugira ngo umuntu niba duturanye yice umuturanyi we, umunyeshuri mwigana yice mugenzi we, umwarimu yice umunyeshuri, byaturukaga kuki? Abakuru batubwire, hanyuma kandi natwe tubyigireho, twishakemo n'izo mbaraga, twirinde abatuyobya, kuko niba tumaze kumenya ibyo byose, impamvu aho byaturutse, ushaka guhura n'undi muntu agashaka gushyiramo iyo ngengabitekerezo. Twirinde abadushora mu ngengabitekerezo ya jenoside. Hanyuma ku bakuru cyangwa se ababyeyi, abarezi muri rusange, nabo bigera abana, babigishe kandi babigishe icyiza, atari ukubigisha ibi. Badusobanurire mu by'ukuri, batubwize ukuri amateka yose uko yari ameze, natwe tubone uko tubyigira kugira ngo tufatanye nk'urubyiruko, nk'Abanyarwanda muri rusange, kubaka ejo hazaza h'igihugu cyacu.